Bamvugiye umugabo ku mugabo wanjye ndakoma. Tubwire nyine ukuntu akagabo warongowe nawe ni ukuvuga ngo yarongoye intama, urongorwa n'akabo. Urumva rero, tubwire. Muri kuduteranya. JP, nkandaho urufi wenda. Anniversaire, anniversaire. Nyine nkandaho. Man, icyo ntabwo ari icyongereza, man, urimo kuvuga, man, bro. Ngo never what? Ngo anniversaire, ngo anniversaire, what the fuck, bro? Mwimutuka ahubwo. Ndashaka kumubaza Christian. Yo. Umuzana mu kanwa kawe gute, umugabo wanjye untunze imyaka 9? That's Chéri. stupid English stuff, man. Ariko ngo warongowe Agasinzi n'akabwa kadasiramuye. kabisa. Niko yavuze. Niko yavuze je. Ngo gatwara Agasinzi ikamyo. kadasiramuye. Ubu Gatwara rero ikamyo. JP Gaswera aragiye. Ahise yitura. Wabibonye ko umunyabyaha ungana. Nta muntu wamvugira umugabo wanjye arashoboye. Nyine. Ahise yiruka. Wumvise ukuntu karimo kava ngo anniversaire, ngo anniversaire. Anniversaire, anniversaire ni agasere nyine, ngo ni ugusera, mwe ntabyo muzi. Ariko icyongereza kiraha akaga gashora inkoko. Yabwira mvuga icyongereza gipfuye, mvuga mu kinyarwanda kigahengama. Koko se aguswera neza cyangwa nta kabwa nk'uko umuhungu yabivuze? Ako Jay, reba abantu bose nakatiye nabuze. Mudukande, mukandire utuntu tumaremo, guys. Mukandire utuntu tumaremo, guys. Akaga ngo karongora ngo indushyi. Mutumaremo utu tuntu. Sawa nyine. Mutumaremo. Sawa. utu tuntu. Umva nanjye munkure kuri aha ngaha, munkure muri Asante sana, aho ngaho ni sawa. Mwarirengeje mu nzu sha mwankanzeho. Reka nze ngutere finger. Iyi rero wenda nigeramo ndasinzira neza, babarira. Akaga gashora inkoko. Yikubitemo, umugabo wanjye yagiye mu kazi muri indushyi uretse Jay. Uyu mugore wa Yuta ko afite umuhorara. Ariko je uno mukobwa ni muzima wo muri Njye ndi muzima shu, ndi muzima nuko banyiyenza. Ngo wa muhungu urongora JP. urongora amatungo, mufate video. Wazibonye finger? JP. Dore ukuntu kasinze. Mufate Reba ukuntu video. kasinze. Umva, Katwara. JP basigaye bamuye state. Mufate video, mufate video. Reba ukuntu kasinze. Reka mvugishe umuturanyi Jay. Reba ukuntu kasinze kano kabuga. Oya, ariko mana, nawe amagambo yawe amagambo Mani yawe mureke ntago ari meza. gusebya JP. Amagambo yawe. Wanyagiwe. Oya. Man. JP nambwira ukuntu yamvugiye umugabo wanjye, uramuvugaho iki shu ko tuzi? Ese urumva njye nabikora ibyo bintu koko? Umva. Nese. Mandaraka. Wabaye iki? Mandaraka. Kumvugira Ucuruza umuntu. mandaraka. None tubaze gato. Nta manda reka. Riva. Yacuruza amandazi. Igifisi yakubwiye ngo ajye gukandaho kiri. Zino mbwa ziri kumyutinga, byagenze bite? Ntegereje. Ni ukuvuga ngo Jay abaye imbwa. Ntawakutinze wagicucu. Uri imbwa. Ngo Jay Nyine. abaye imbwa. Na wowe uri imbwa. Ntabwo ari gutuka Jay, mumuveho. Madaraka. Uri imbwa wowe uri imbwa, wowe uri imbwa. Madaraka. Eh. Ujya guswera intama bitewe n'iki? Ariko inama nasweye ni iwanyu. Ndi kukubaza, ujya guswera intama Narakubaye square. Oliver. Reka nkubwire, mandaraka niba ari mandaraka rero. Karame. Bari gushaka kunsi. Uretse gato. Ariko muzi Mandare. ko yari umuhanzi wa Yuta, muri gusebya mwabireze. Ngo Umva. mandaraka. Mandare. Yasweye ipunda. Mandare, ni ukuvuga ngo niba waratikuye icyo bita intama, ubwo uzanatikura n'ingurube tayari. Anywa Smirnoff ari umugabo. Smirnoff ndakubujije pe, izo ni izacu. Wabonye Kirimo Ntabwo turimo kiribaraguriza kukumva, muri man, bro. mute kabisa. Wimyutinze. Nyine ni ukuvuga ngo iki ni ikikwereka nyine uwahaze kabisa. Ubanza urebe nyine ukuntu yahaze, bro, nyine reba ngandebera nawe. Ariko ndebere ni ukuri ko. Gazi, munzamure. Ibaze umuntu Munzamure. wasweye itungo. Reka nongere ngutere finger. Oliver. JP, nzamura shu, se usigaye utuye he? Ngende ndi. Man, Thank you shu. Mwah. Mejigani. Yampaye. Warimutse. Umva uri. Karame. Ubwo se nsomye yewe? Mwah. Niba ari ku munwa, niba ari kutama. Umva nanjye ubwo nkusomye ku moko. None Tugatsindwa n'Imana. Ariko hano hari ibiraya, ni ukuri Uretse uyu muhungu usambanya amatungo. Njye ndashaka kugira ngo mvugishe JP, ariko JP Oya, bari mbwira. Kumyutinga, bari kumyutinga. Ariko urimo urazira ubugoryi bwawe wakoze, wowe wasweye ingurube, man. Mwa bantu mwagiye mureka. Ngo amatungo yarayamaze. Nimwongere kumyutinga. Je shira Oliver ku kinini tumurebe, ni muzima. Ah, Oliver, amakuru yawe rata? Nk'abantu ngo basweranye, nyuma bakajya gusambanya amatungo. Ntabwo ngiye tuwo umuntu, ntabwo byava. Ari baraguswesha ngo hari abahungu Ntabwo byava. Ngo hari abahungu mwasenganaga, ngo mwajyaga mutahana ibintu bagukorera. Mbega ikinyoma! Ariko Oliver Je Squeezer, Je Squeezer. Mani munzamure mugeze ku 100, ntabwo Oliver. byavamo. Ese wambaye igitenge uri? Ariko ori ndabona umeze neza, ufite n'akabati mu nzu. Kabatwa na bene wanyu. Ako cyakoze kamubwiza ukuri, ni hari abantu b'abaturage n'aba bantu, bro. Abahe? Ariko Oliver ameze Ben, reka neza nkubwire. kabisa. Ben, reka nkubwire, nanone nakureba, ndeba nawe unde. Nah, uri Turebane. uri ntago. Ntukongere kunkanga. Ah, ugeze Imana barakuzamuye. Ese jerega ni musaza wanjye, ntabwo yankatira. Arewe, arewe. Ngaho Ubu se se ngaho se mbwira umunsi nzanyiswereshereze, dore barakuzamuye. Ntabwo nyansweresha, uzabaze mfite Umva, umupfubura. yampaye ngo aragupfubera kandi. Arampfubura napfubye. Uri, reka nkubwize ukuri, Nasinziriye. warapfubye. Oliver, Oliver. Ubu umaze iminsi mu nda kurya. Ese Je Squeezer. Urashaka uno muhungu uswera intama n'ihene azagupfubure? Ntabwo byavamo, uwo ngo ntabwo nanamwiteza. Oya, ariko Ngaho reba nyine nawe mbwira rero twikorere bashaka utuntu. kunsebya. Ariko Ntugende. arasa nk'impongo ndagaswe. Ese ninde ukogosha, mwana? Nyoko. Ngaho nyumvira. Reka nkubwize ukuri, wa musore we, bakogoshe nk'imbeba ndagaswe. Eh, nta kibazo, nawe usa nk'injangwe. None ndebera cyambaye ubusengeri bwa desa.